yegereza kongera gutumira n'abantu bandi bose bakoresha imbuga nkoranyambaga ariko mu by'ukuri zikaba barazitegerejemo umusaruro ntibawubone babe hafi bumve baze rwose batega amatwi kuko barahari hari n'abajya banyandikira bakambwira ngo ngiye ngo mfite Instagram ngo mfite urubuga runuru ngo nabigenza gute kugira ngo rubashe kumbyarira umusaruro rero nari umuntu umwe twari turimo tuganira arambwira ngo ese wamfasha gufungura YouTube channel ko mfite content iyo content igajya nyinyuzaho ntabwo ntibiroroshye cyane tugiye kureba noneho tugiye kureba ubukungu bushingiye ku ikoranabuhanga ni Dr Antoine rero mukunze kuganira muri cyase kubana muri no biganiro tukunze kubagezaho ibiganiro by'ubukungu ibiganiro by'iyobokamana ibiganiro bivuga ku muco ndetse bigenda bigaruka no ku mibereho y'abaturage muri kano karere k'ibiyaga bigari abakunzi rero ba Africa TV n'ijwi ry'abahanzi TV turavuga ngo we wakoze like ugakora subscribe ugakomantinga ugasharinga muri umuryango mwiza cyane twishimira kubona hinzi ka undi yahinze icyayi hanyuma urabona niba umuntu yafashe amafaranga akayashora muri kantine akeneye nyine nawe kubona inyungu rero nimba ibi turi gukora ubwabyo biri bujye kuri YouTube cyangwa se abantu benshi bari bubyumve bakoresheje ama megabyte ni ngombwa ngo natwe bize kutugira umumaro donc vraiment niba n'uwashinze YouTube yaragamije inyungu ni ngombwa ngo natwe abafatanya bikorwa nawe tubone inyungu ukiraho uravuze uti ibi nabyo ni ubukungu koko mu by'ukuri wenda turi kureba hano mu Rwanda tureba n'abanyamahanga kandi ko turi kubateza imbere ariko twebwe niba turi guteza abahanze imbere uwo mu Rwanda uko tureba ntaduteza imbere si igihombo dufite bivuze ngo niba ufite YouTube urakomerezaho ukaba urebwa n'abantu 100,000 byanga binoga kunzi ba Africa TV turabashuhuje tubifuriza amahoro y'Imana n'umugisha uyu munsi rero kuri iki gicamunsi twongeye kubadarika kuba mu kiganiro cy'ubukungu ariko ubukungu tugiye kureba noneho tugiye kureba ubukungu bushingiye ku ikoranabuhanga ni Dr Antoine rero mukunze kuganira muri cyase kubana muri no biganiro tukunze kubagezaho ibiganiro by'ubukungu ibiganiro by'iyobokamana ibiganiro bivuga ku muco ndetse bigenda bigaruka no ku mibereho y'abaturage muri kano karere k'ibiyaga bigari abakunzi rero ba Africa TV n'ijwi ry'abahanzi TV turavuga ngo we wakoze like ugakora subscribe ugakomantinga ugasharinga muri umuryango mwiza cyane twishimira kubona umuryango wacu ugenda waguka kandi abagenda batugana turabashimira uri yo n'umuryango ugenda waguka biba bishimishije niyo mpamvu rero yo tubona muza mudusanga natwe byongera kuduha ikizere bikanatwereka yuko ibyo turimo tuganira mu by'ukuri ari ibintu by'agaciro uyu munsi rero mu kiganiro tugiye gukora ntago ndi jyenyine ndi kumwe n'umutumirwa ari inyuma ya kamera umutumirwa rero n'umutumirwa muzi n'umutumirwa mwakunze ndagira ngo rero musabe yigire hino kuri mikoro ubundi muhe akanya abasuhuze ntabwo ari mushyashya muramumenyereye navuga murasanga mumuzi ndagira ngo nkubwire ngo mutumirwa wacu kuri Africa TV buriya n'umuryango mugari n'umuryango uri mu Rwanda n'umuryango uri mu Burundi n'umuryango uri muri Kongo n'umuryango uri mu bihugu byinshi cyane ndetse ni n'umuryango warenze n'imbuga za Afrika ugera no hakurya y'amazi nko muri Amerika Latine muri za Peru za Colombia aho na za Equateur hari abantu badukurikira noneho baranambwiye ngo kubera ko ururimi batarwumva bo bakoresha Google Translate bagatranslatinga ibintu byabo za Indonesia na Philippines naho bambwiye ko badukurikira mu Buhinde dufite abantu badukurikira muri Canada dufite abantu badukurikira mu Bubiligi mu Bufaransa mu Butaliyane mu Bugereki aho hose nkubwiye dufite abakunzi badukurikira twaza rero twagera inahangaho tugasanga turi abavandimwe ubwo rero ndagira ngo wibwire abatwumva unabasuhuze twinjire mu kiganiro cyacu ambanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo hanyuma nitwa Nongera Bernard ndumwe nanjye mu bakoresha izi mbuga nkoranyambaga cyangwa se urubuga rwa YouTube tuje kuba twaganiraho urukoresha urubuga rwa YouTube urakoze cyane ubwo rero bivuga ngo tugiye kuganira n'umuntu utari mushyashya kuri bino bintu
kandi ubimazemo iminsi ufitemo experience. Duherutse Bernard rero urakoze ikaze kuri Africa TV no kwijwi ry'abahanzi TV. Urakoze cyane. Kandi muri kino kiganiro abaduteza amatwi, abatwumva, abadukurikiye, ndizera ko hari n'abazagikurikira. Turabona kubanza no kwiyegereza kongera gutumira n'abantu bandi bose bakoresha imbuga nkoranyambaga, ariko mu by'ukuri zikaba barazitegereje mu musaruro ntibawubona. Babe hafi bumve baze bwose batega amatwi. Kuko barahari hari n'abajya banyandikira bakambwira ngo ngiye ngo mfite Instagram, ngo mfite urubuga runuru, ngo nabigenza gute kugira ngo rubashe kumbyarira umusaruro. Rero nari umuntu umwe twari turimo tuganira, arambwira ngo ese wamfasha gufungura YouTube channel ko mfite content, iyo content ikajya nyinyuzaho. Nabwira nti biroroshye cyane uzazi. Ubwo rero nibyo abafite izo social media cyangwa se imbuga nkoranyambaga babashije kuba bafite bamaranye igihe ariko zitabyara umusaruro, abo bigire hino. Tugeraho mu kiganiro tugiye kuganiraho ni ikiganiro kijyanye n'ubukungu. Bernard, karame duherutse kumva inama y'igihugu y'umushyikirano mu Rwanda iba. Iyo nama warayikurikiye, nanjye narayikurikiye, ndetse twabonye aho nyakubahwa perezida wa Repubulika, umubyeyi w'Abanyarwanda, yubahwe rwose. Iyo ngezeho ngengera gutya ndavuga nti yubahwe. Yaravuze ati hakorwa iki kugira ngo izi mbuga nkoranyambaga zibyarire umusaruro, ziha abazikoresha agafaranga kandi gatubutse. Warabikurikiye. Ndetse twumvishe ibyo minisitiri w'ikoranabuhanga yamusubije. Ariko iki kibazo cyari kizamuwe na Bruce Melody. Umusore benshi bakubitiye amashyi cyane. Bruce Melody niwe wazamuye icyo kibazo. Ariko tukongera tukanumva nanone undi buyobozi mushyashya, umuvugizi wa guverinoma wungirije, aho agihabwa uwo mwanya yavugaga ati, ni Maurice yari umunyamakuru uramuzi, avuga ati mu bintu nzibandaho cyane ni n'ubuvugizi ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo monetization yazo ibashe kuboneka zigirira Abanyarwanda akamaro. None se Bernard, ubundi imbuga nkoranyambaga buriya zatunga umuntu? Ngira ngo buri imbuga nkoranyambaga ni nk'uko ushobora kubona umuntu wahinze ikahwa, ku bantu bo hirya bahinga ikahwa, ku bandi bahinga icyayi, nabyo ni ubukungu. Hanyuma zikanongera kuba nk'uko wafungura iduka, reka tujye mu buzima bw'abantu bose bibonamo hafi. Iyo ufunguye iduka ukarifungura ugashyiramo amafaranga, biba bivuze ngo ukeneye ko bishobora kugarura andi. Rero na YouTube nayo urabizi, ikintu cyose ukoze kuri YouTube, ngira ngo n'iki kiganiro yekabunwe n'iki kiganiro turi gukora ubu kirajya kuri YouTube, kirarebwa n'abantu ari uko cyamaze gukoreshwa amafaranga. Uvuga ngo kucya uploadinga n'amafaranga, izi kamera n'amafaranga, n'aya matara n'ibindi no studio. Hinzi ka undi yahinze icyayi. Hanyuma urabona niba umuntu yafashe amafaranga akayashora muri kantine, akeneye nyine nawe kubona inyungu. Rero nimba ibi turi gukora ubwabyo biri bujye kuri YouTube cyangwa se abantu benshi bari bubyumve bakoresheje ama megabyte, ni ngombwa ngo natwe bize kutugira umumaro. Donc vraiment niba n'uwashinze YouTube yaragamije inyungu, ni ngombwa ngo natwe abafatanya bikorwa nawe tubone inyungu. Ukiraho uravuze uti ibi nabyo ni ubukungu. Koko mu by'ukuri wenda turuze kuza kuhagaruka. Imbuga nkoranyambaga ubundi zikunze gukoreshwa n'abantu bakiri batoya. Twari tuzi ko Facebook ari y'abantu batoya, Instagram ari y'abantu batoya, TikTok wajyaho ugasanga ari y'abantu batoya cyane. Wenda abantu b'igitsina gore kuri TikTok niho nkunda kubonaho cyane abenshi. Noneho twaza kuri YouTube nayo tukavuga ngo ni ba abastari dukunze kubonaho. Nanjye kandi niko nabyumvaga mu gihe cyatambutse. Noneho rero mu nama y'igihugu y'umushyikirano twabonye hari umunyamakuru umwe atanga ubuhamya ko amafaranga yashinzemo televiziyo yavanye kuri YouTube na online. Yavuze ati ngewe ndumwe mu imbuga nkoranyambaga zifitiye umumaro kuko amafaranga nashinzemo televiziyo. Ubwo ndimo nasubiramo ibyo yavuze, nayavanye kuri YouTube na online. Biriya bintu rero biraha shusho ki Abanyarwanda, cyane wa muntu wari ufite YouTube ariko nta mumaro mufitiye, wari ufite Facebook nta mumaro mufitiye. Ngira ngo wenda icyo navugaho, urabona niba urwego tugezeho rutandukanye n'igihe cyahashize,
kandi noneho uyu nguyu akaba aduha urugero rwiza rw'uko ahashize ubwaho nubwo hari hagoye kuri media kurusha ubu ngubu ariko urumva habyaye umusaruro bivuze ngo na biriya twitaga ama ad break nabwo byahozeho ntekereza ko nabo byamutije umurindi wo kugera kuri iyo level ibyo bitangaza avuga yagezeho. Hari naho biri ugiye nko muri Kenya, ugiye Uganda ubisangamo rwose ahandi zirahari no muri Tanzania. Iyo ngiye muri Tanzania, Uganda ujyamo wafungura ukabibona. Yego. Hanyuma rero nimba kiriya gihe byarabyariraga abantu umumaro yego bikaba byaravuyemo na televiziyo y'abanyarwanda bareba bakabonaho ibitekerezo bizima ni kuki byakuweho. Rero ubu tuvugana uragera mu modokari nta kandi kazi bigusaba umuntu ari kuruhura ubwonko ari kurefreshinga ubwonko mu gihe ari kurefreshinga ubwonko ari kuri telefone gusa gutyo. Kandi noneho mu Rwanda tushimira nyakubahwa perezida wa Repubulika byeyi w'abanyarwanda yubahwe utekereza kuvuga ngo umunyarwanda wese aho ari atunge smartphone. Yego hari za make turazibona byaroroshye. Hariya harimo icyerekezo cyo kugira ngo abanyarwanda babe babasha kugera ku gukoresha imbuga nkoranyambaga bajijuke. None iyo tugarutse ibi bintu bishobora kuba akazi katunga umuntu kagahindurira umuntu ubuzima. Niba uriya munyamakuru ni umuyobozi akaba n'umunyamakuru washibashe gushinga igitangazamakuru gikunzwe rwose pe kirakunzwe abana cyane kabisa. Niba yarashize igitangazamakuru agatanga urugero akavuga ati ngewe nahaye abantu akazi yego urumva ibyo ni byiza cyane kandi koko afite abakozi bakorana. None ese ari amafaranga we wenda yarafite icyerekezo cyo gushinga igitangazamakuru YouTube wayikoresha ikakubyarira inyungu kuko ntabwo ibi bintu ari ubwa mbere wijemo maze bimeze ikakubyarira inyungu ikagufashiriza umuryango abaduteza amatwi abatureba wababwira iki wabaha nama ki nk'umuntu umaze igihe muri bino bintu. Usiye ko ari igihe abantu benshi babyumva wenda bagatana kandi kazi ariko YouTube ni umuyoboro mwiza yego iyo ukoreshejwe neza yego. Hari abagiye bawukoresha mu buryo butari bwiza ariko YouTube ni umuyoboro mwiza ufasha urimo inyungu ku baturage bagukurikiye ndetse ukaba n'inyungu kuri wowe urimo kuyikoresha. Bivuze ngo ishobora kugutungira umuryango niba bakubwira ngo na amafaranga ni umuyoboro utanga amafaranga atari amanyarwanda sibyo buriya umuyoboro utanga ifaranga rishobora kuza mu madolari cyangwa se mu mayero ako nakazi ahubwo tukagira imbagamizi imwe utanga ifaranga riza mu madolari cyangwa amayero abo nkuko bari abavandimwe bagiye bagaragaza imbagamizi nanjye koko ndibaza ni gute twebwe turi gute urabona iyo turi kureba hano mu Rwanda tureba n'abanyamahanga kandi ko turi kubateza imbere ariko twebwe niba turi guteza abahanze imbere uwo mu Rwanda uri kutureba ntaduteza imbere si igihombo dufite. Bivuze ngo niba ufite YouTube urakomerezaho yego ukaba urebwa n'abantu 100,000 byanga binoga ufite igice kinini cy'abanyarwanda bakureba ahubwo nibo benshi nibo bakureba abenshi n'abanyarwanda bakoresheje ya mamega bakoresheje iki baramutse baha ayo mahirwe abonetse bakaguteza imbere ushobora kuba watanga akazi noneho ku bantu benshi cyane wahana abandi akazi komerezaho rero wahana abandi akazi ugasanga nyine bwa bukungu tuvuga bwo mu Rwanda burushaho kwiyongera kurusha uko turi guteza ubukungu abo hanze. Rero ni byiza ko nyine twakoma amashyi dushimira nyakubahwa Excellence watuvugiye igitekerezo cyiza kuri dutegereje turi benshi akavuga ati nibarebe uburyo kira kintu cyakemuka tugitegereje twese dutegereje wenda ntituzi itariki cyangwa umunsi ariko aho mpagaze nkurikije n'ibitekerezo biri muri bagenzi bacu bakoresha izi mbuga nkoranyambaga barimo baramukomera amashyi menshi bavuga ati oye ni wowe ahubwo tukavuga ngo niyongere n'ubundi mu gihe runaka twongere dukoreho akomeze. Noneho ndashaka kugira ngo ngaruke kuri YouTube yatangiye 2005 ndashaka gusa n'ugaruka gatoya ku mateka yayo. Uru rubuga rwa YouTube rufite abagabo bagera muri 4 harimo witwa Chad Henry harimo Steve Chen hakabona Jawed Karimu. Jawed Karimu numwe mu batangije igitekerezo cya YouTube ni nawe washyizeho video ya mbere ku isi kuri YouTube yitwa
me@zoo. niwe washyize video ya mbere Yego. hanze ku isi. Yego, uyu witwa Jewd Karim. Oya, abantu badukurikiye babyumve. Ubundi abantu bajya bibaza ngo ububiko bwa YouTube bungano storage cyangwa se intano ya YouTube. Yego. None tubonye umuntu washyizeho video ya mbere. Waprodinze bwa mbere kuri YouTube yaba cyane. Kwisi. Yego, yitwa Jewd Karim, akaba yarashyizeho video yitwa ngo me@the-zoo. Ubwo ni nko kuva mu Kinyarwanda ngewe mu kiraro. Zoo ni ahantu bororera amatungo. Iyo yashyizeho 2005. 2005 nibwo YouTube yatangiye se? Nibwo YouTube video ya mbere yagiyeho ku isi. Buriyo? Yego. Cyabaye nka data. Cyane abaduteze amatwi bajye baza tugane. Noneho iyo urebye ngo tubaye ibintu by'ubwenge. me@the-zoo, iyo video niko yitwaga. Abajya kuri YouTube bayishakishe barayibona. None iyo turebye YouTube kuva 2005 kagera uyu munsi abantu haye akazi. Nukuvuga ngo yubaye partner wa YouTube, ubaye umukozi wayo. Yego. Uba wikorera ariko unakorera YouTube. Noneho hano Chad Hurley niwe CEO cyangwa se Chief Executive Officer wa mbere wa YouTube. Yego. Uyu mugabo rero ni umwe mu bashinze YouTube kandi ni nawe wabaye CEO wa mbere. Yari ashinzwe cyane igishushanyo, design n'imiterere y'urubuga. Buriya kuri ubona YouTube. Uyu nguyu witwa Chad Hurley niwe wayidesigninze. Kuri ubona YouTube nyine ishushanyijwe. Abantu tuye tubakurira sari YouTube n'abahanga cyane. N'abahanga. Noneho hakaza n'uwitwa Steve Chen. Steve Chen yari umuhanga mu by'ikoranabuhanga muri programming. Yagize uruhare rukomeye mu kubaka uburyo bwo gushyiraho no kureba amashusho. Yego. Twabanye ko hari washyizeho video ya mbere. Hari uwakoze iriya design. Yego. Hari noneho n'uwakoze programming. Ngabagabo batatu dufite bakoze no mushinga muri 2005 kuza ukageza uyu munsi. YouTube abo bahedinze YouTube. Yego. Urabona ko YouTube wabaye umushinga mugari kwisi. Noneho rero nigarukire. Niba uriya muyobozi avuga ati njya amafaranga nakuye muri YouTube nayashinzemo televiziyo. Ese Berna uyu munsi wenda ntabanga ririmo. Nanjye hari agafaranga ka YouTube nariye. Yego. Harako nariye gusa nayariye rimwe. Ariko ndabizi yuko aya mafaranga araboneka. Karyoha gate. Noneho rero ibi bintu bimazemo iminsi. Ese utangiye kubyinjiramo. Byahinduye ubuzima bwawe ku kiye kigero? Byagufashije iki ku buryo wagisangiza abatwumva? Urakoze cyane. Ugize uti kuba nakinjira muri YouTube byamariye iki, byahinduye iki ku buzima? Donc ngira ngo niba nawe amaso aguha wenda abari imbere ntago bari kumenya ibyabaye inyuma, ariko aho Imana igejeje ikora ahigejeje ikora twabaye twishimiye. Ngira ngo uyu murongo untungiye umuryango nubwo mu by'ukuri wenda ari mu rwego rudashimishije nk'uko tubyifuza, ariko YouTube ubona ko bira bitekerezo batubwiye bagiye gushyiramo imbaraga biramutse bikoretse byatubera akazi byatuma nibura abakoresha YouTube tuvuga ngo hari n'abandi twahakaze. Byango donc niba uyu mwanya mbasha kwikorera ntagize uwo njya kwanduranyaho ngo nabuze akazi, navuze ngo abana babuze mituweli, navuze ngo abana babuze ibyo kurya, ukavuga utahana havana mituweli, havana ibyo kurya, niba ari kwishyura nyine inzu ndayabona, niba ari igikoresho nkeneye ndakigura. Donc baratubwira ati duhanga imirimo. Niba rero duhanga imirimo ni ngombwa guhanga content ubwabyo n'umushinga muremure. Aba content creator bubahwe. Bubahwe. Urabwiye ngo uzakora ikintu gituma abantu bose bareba bakumva baravuze ati oui. Très bien. Burya nabwo nubundi buhanga. Rero kuba uyu muntu yafashe umwanya wo gutekereza ibi kandi akaba yabikora akabasha kuba yaha n'abaturanyi akazi. Burya ni igikorwa kiba cyanashyirwamo imbaraga. Gishyizwemo imbaraga noneho si baba babiri gusa baba barindwi. Waya abakozi barindwa akazi burya hari terambere nabo ubwabo baba bazamuye. Aha rero tukira aho ngaho bivuga ngo aha ngaha ni akazi gashobora gutunga umuntu.
ni akazi gashobora kungukira igihugu. buriya ugeze ahangaha iyo uvuze ati kungukira igihugu donc vraiment niba ujya kurotira warunge ngo wegeze urya ku dufaranga twayo rimwe ariko niba warabonye ugiye kurotira harayo bakata yego kuri banki harasigara. none se si inyungu? Ni inyungu ku gihugu. tugeze amahirwe akaba menshi naho hasigara menshi. Erega niyo unayazanye buriya abakurikiye N Africa TV na Ijwi ry'Abahanzi TV buriya n'abayobozi bumva bino biganiro yego igihugu reka mvuge ngo YouTube nayo ishyizwemo imbaraga bikagera ku rwego nk'ahandi uko bimeze nayo yaba reka nkoresheje ijambo buriya tugira ibiremwa hariya mu Kinigi byinjiza amadevize mu Rwanda zirangage yego noneho rero YouTube buriya nayo yaza ari nk'iya kabiri cyangwa ishobora no kuba iya mbere yego kubera iki YouTube ihemba mu madevize igihugu gishobora kwinjiza amadevize menshi ku isi amadevize akaza abantu bayakoreye yego icyo gihugu n'ubukungu bwacyo gutera imbere biroroshye bivuga ngo rero izi mbuga nkoranyambaga mu Rwanda zishyizwemo imbaraga zishobora kuba nanone indi income generation ku gihugu kuko ya mafaranga ningenda nkayazana. Icya mbere ni amadevize yinjiye mu gihugu yego. Icya kabiri ndayavunjisha mu maroko currency cyangwa mu mafaranga y'igihugu ninjya ku isoko ndahaha nsabe ya IBM igihugu kibona umusoro umucuruzi nawe azamuke. Aho rero ndagira ngo mu by'ukuri abayobozi bacu badufasha ahubwo byihute amafaranga abantu bayakorere gusa nemera yuko hagomba gushyirwaho umurongo mwiza abakoresha YouTube ntibajye bararuza ibintu byose ngo bashyireho. Noneho ngaruka rero ku cyo waruvuze ibi ni igishoro yego ni ubwenge kuko bisaba kugira ubwenge kugira ubumenyi kumenya gukoresha ibi bintu neza umuntu akanabyiga. Bivuga rero ngo niba tubonye ko byatunga umuntu kandi bikazamura ubuzima bwe akaba yaha n'abandi akazi. Noneho rero tugarutse kuri kiriya gisubizo twari turi ku mateka ya YouTube ariko noneho iyo tugarutse kuri kiriya gisubizo minisita yatanze agihanya kubahwa perezida wa repubulika bikageraho bavuga ati noneho ibintu byose tubigire ibyacu.